Rero niwumva bamwe mu bayobozi bavuze bariya ni babi, bariya barashaka kuza bakica abantu, barashaka kuza bagasenya ibyagezweho, barashaka kuza gusenya convention center, barashaka kuza gukora jenoside, ibyo ngibyo ni ukubyitondera, ni ukubyitondera cyane. Ntibizatume wanga abantu, nubwo waba uzi umuntu runaka ubivuga, uvuga ibyo ubutegetsi budashaka ko bivugwa, ntibizatume wanga uwo muntu cyangwa abo bantu, kuko urwangano urwo ari rwo rwose, aho rwaturuka hose, uwaruvuga wese, uwavuga amagambo yose akurura urwangano, nubwo yaba ari perezida w'igihugu, ntabwo ibyo bintu tugomba kubigenderaho. Ahubwo turebere urugero ku bantu b'intwari, abantu bagiye bakiza abantu, abantu bagiye bakiza abantu, abantu bagiye bakizwa. Niba abantu babaga baraciriwe urwo gupfa, bariswe abantu babi, bariswe abagome, ariko nk'abantu b'intwari bakavuga bati nyamara bariya bantu reka tubahishe, reka tubagirire neza, reka tubafashe. Natwe rero abantu bitwa abantu babi, abantu bitwa n'ubutegetsi ngo ni babi, ngo ni abagome, ahubwo nimureke tubegere, tubumve, ndetse tubagirire neza, tube intwari. Nimureke duharanire kuba abantu b'intwari.